Urakoze guteka. Eh. Bosali bien na biloko oyo, bosali malamu na biloko oyo. Wow, uzi ko urizi? Noneho umuceri bakawita loso. Loso. Agafiriti? Agafiriti ko ntabwo ntibukibuka neza. Akanyama? Akanyama baravuga ngo misuni. Eh? Aho tuzolia misuni. Misuni, madeso, ibishyimbo. Madeso ni ibishyimbo? Madeso. Ko kigoye. Ibishyimbo. Iringara ko rigoye. Uzi ko abana tugiye kubakura muri Kongo, niyo nta ringara bazi, turabakurayo. Usuye rimenya hariya se rirahagera? Umwana muri Kongo. Misuni nabaye n'umunsi. Ni za Bukavu, si Bukavu? Ba muri FARDC. Zariya ruguru za Masisi. Bo bari hejuru, bari haruguru z'Amasisi. Ariko za Goma arahazi. Haranikuye hari, byanashoboka. Muri Bukavu naraba. Nawe yarahaba. Ndabivuga nk'aho twahabaye. Ariko shaka nawe yarahaba. Iringara ntabwo wamugurisha, urumva ararizi. Loso, madeso, misuni. Kurya bakavuga? Manje. Kolia. Kula. Tuzolia, tuzolia. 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 Ariko iringara umenya ryumvwa n'abantu bo muri Kongo bonyine. Abantu bo hanze nyine kuko ari ururimi rukoreshwa n'abantu bo muri Kongo bonyine. Ni urwabo nyine. Ni urwabo. Ntekereza ko rutagutse ngo n'abandi bashe kurwumva. Nakora Igiswahili ko N'abantu benshi. Cyumvwa n'abantu benshi. N'abantu benshi ba hano iwacu, urabona nka za Masisi. Njye navutse hano Masisi muri Kongo se, ariko navutse tuvuga Ikinyarwanda gisanzwe. Muraho neza, murakomeye, mumeze neza? Natwe tuba turakomeye, tumeze neza, turashima Imana. Uyu munsi rero turi kumwe n'abantu beza, turi kumwe n'abatumirwa, turi kumwe n'inshuti zanjye hariya hepfo, tukaba turi kumwe n'umusitari wacu hano dukunda turi benshi, dukunda cyane, bita Yakamwana. Umeze ute rero? Amahoro cyane, ndashima Imana. Ego. Kuba nagarutse ku mu diaspora. Mabusha, naragushimiye cyane kabisa ku butumwa bwiza wangejeje. Shawe. Urabona noneho ndi hagati y'abadiaspora babiri, diaspora w'Igikondo n'umudiaspora from America muri mwe. Cyakoze. N'abaturutse muri mwe Igikondo, umudiaspora w'Igikondo. W'Igikondo sha, umva, ariko nawe ni uti Igikondo. Yewe. Muri abaturanyi. Turi abaturanyi. Abaturanyi, kugendana nawe ko ari ibintu byatanje. Oya, ni ukuvuga ngo umudiaspora Muhuriye hano cyangwa Abana b'Igikondo mwateze? baba bisa. Uyu ni umudiaspora hano Ikinyi. Ni umudiaspora hano. Hano Ikinyi, yaturutse Uzi Igikondo. ko ari akavukire ye? Yavukiye intanga. Wavukiye hano ariko ubu Igikondo. Iwanjye ni Igikondo. Uri iwawe. Ndi iwanjye hano, nari ncumbitse kwa mama. Ufite umugabo se? Mfite umugabo n'abana babiri. N'abana babiri. Ni njye ubereye hamwe nabonye. Wowe. Ubonye abana, right? Abereye aho. Eh, twese turabafite. Nanjye mfite abana babiri n'umugabo. Ariko nanjye biri hafi. Aho. Nanjye vuba aha rwose, nanjye ndaba mufite. Sure. Tayari nanjye rwose. Ase babwira umunsi mukuru. Dusabe rwose. Yakubwiraga. Tayari namuteye penaliti igitego. Njye Cyari. nibaza Yaka yari ifite amatsiko pe, nta nubwo nari nzi ko ndibuze kuboneka ubu aya masaha mba ngiye gupagasa nanjye. Urimo gupagasa. Arangije rero umuvandimwe arambwira ati: "Yaka yaje ko umunsi tukwiye kujya kuri Mera Neza, turagutegereza ntiwazi." Ariko uyu munsi arambwira ati yahageze aho surprise Uyu munsi rero nabonetse kubera ko ndi kumbona buriya biba bigoye. Njya kubyuka mu gitondo saa 1, uducana turi kumena amatwi. Yaka, turakubona gute? Yakuriye, yakuriye, nkabura uwo nitaba n'uwo nareba. Rero n'uducana noneho twabaye twinshi, twabaye isagara muri uyu mujyi wa Kigali. Usanga rero kugira ngo uzambone biba bigoye. Ibaze ko Kumubona rwose impanuka. Maze hafi amezi 2 ndi gushaka ngo muri giti bamaye yewe. Byari byaranze. Ndarabona yarayimaye, ariko gusa yari imaze hafi ukwezi. Iyo ari Igikondo. Urarukerera. Iyo ari Igikondo buriya nkunda kuriyafatira, niho mfatira icupa rya nyuma mvuye kuri ducana. Urabeshya. Niho mfatira irya nyuma. Niyafatira irya nyuma. Niyafatira irya Icupa nyuma. rya nyuma rwose ndi gutaha. Umva, umubona ari Niho mfatira kwambuka irya kabisa. nimugoroba. Mu muhanda ntawamugonga, bafatira feri kure cyane, ni icyamamare, ntabwo wamukora. Bazahura nawe. Nta muntu wamugonga keretse wabona izo zitagira ikinyabupfura zicika feri. Buriya kugonga ni impanuka. Ariko yakubonye ntiyakugonga. Ariko mpamvu njye ndashaka kukwibariza, wowe uba muri mwe, kubera iki muri Amerika abantu bakunda kwicwa n'imodoka, impanuka? Iyo utagonze barakugonga, ni ukubera iki? Njyewe amakuru mfite y'abavandimwe banjye hafi ya bose baguye muri Amerika. Benshi bariyo. Abavandimwe mfite baguye muri Amerika hafi ya bose bagiye bicwa n'imodoka. Kubera iki muri Amerika haba accident nyinshi z'imodoka? Ese nabyita ni impanuka nk'izindi. Impanuka nyinshi, ariko ho Ariko ni birakabije. akajagari kenshi mu muhanda, imodoka ziba ari nyinshi cyane mu muhanda. Sinibaza kandi dutwara neza. Ariko bino bintu byacu, bino dukontorora ko nta muntu ugomba gutwara yanjye. Kubera ngo n'imihanda. Kubera ko twebwe ibintu byacu byose biba biri kuri gahunda, nta muntu ushobora kujya kuri volant yanyoye. Ariko muri Amerika nyuma mubona mwigenga n'ibintu mugiye mwabihaza, umenya mwajya kuri volant. Bajyaho ariko. Ubona batajyaho. Ariko nabo birabujijwe. Nabo birabujijwe nyine. Nabo birabujijwe nabo. Wajyaho nk'uko hano nyine naho wajya, ariko bagufasha. Kereka nko muri Kongo, nubwo Njye nasize waba wanyweye batabikontorora. muri Kongo, nubwo waba wanyweye urumogi wavanze na kanyanga, wanyweye Uba buriya. byose, ahantu uratwara. hose ntabwo wemewe. Ntawaguha. Hariya ni mu iduka. Ntabwo byemewe, ariko muri Kongo wagira ngo biremewe. Muri urumogi wagenda uri kurunywera mu modoka, uri kubona kanyanga. Muri Kongo hari iwacu wagira ngo haravumwe, nta mategeko abayo. Tekereza muri Kongo ugenda ukica umuntu, wagera kuri polisi ukabakubita 200,000, wigendera. Mbese akabona. Baba narabikwibwirira. Nashobora Ufite angahe? yaba umukongomani. Ikindi umukongomani. Uyu ni musaza mvuka. wanjye, ni umukongomani. Ntabyo narizi imbere y'Imana, ntabyo narizi. Uyu ni umunyamasi, nkaba umunyamurenge, so rero tumeze. Umusore muregeranye na buri wanyu. Oh, n'ikibazo turagihuje. Ni ikibazo muragihuje. Birirwa bari kuduhiga bukwari. Ariko Birirwa nta turi muzagafata, biyorere. Turi kumwe n'Imana, turebera umunsi ku munsi. Mabuja, muri Kongo rwose byafashe indi ntera, urumogi barunywera muri kaburimbo. Nanjye nararunywaga nkuba muri Kongo, none igisirikare cyo muri Kongo baranabaye umusirikare hariya muri Kongo. Urumogi ndakubwiye ngo byari bimeze nk'ibiryo. Ni ukuvuga ngo umusirikare waho aba yemerewe no kunywa nta kibazo. Ebana, twararunywaga, ndakubwiye ngo nibyo byari ibiryo byacu. Niyo mpamvu buriya kuko kugira ho barugusha mu muhanda, ariko ntibandi. Barunywera no mu muhanda. Noneho hari ahantu ku muvandimwe bita Mango w'urucuruzi hari i Goma mu Birere, usanga abapolisi bari kurunywera hariya, abasirikare hariya, abarimu hano, abanyeshuri babo hariya. Ubona ari ibiryo. Ubona ari ibiryo. Rero nageza kubona umwarimu wigisha primaire n'umunyeshuri we bari gusangira ubumenyi hariya. Imana we, sha. Mwarimu n'umunyeshuri, ni ikindi gihugu. Igenda. Ni ikindi gihugu. Turabizi ko tuzatabarwa hano tukagira igihugu cyacu. Ariko nimugitahamo muzakirukane n'ibyo bintu byose. Ko tuzabirukana, twihorere ibyo bari Ibyo bintu gukora. byose, mwongere mushyigikire iki igihugu gifite umuco, igihugu gifite ibyo cyanga, abantu batikoze ibyo bashaka. Babuja, muri mene se ngo bimeze bitera? Sha, muri bene turaba tumeze neza pe ubu. Babuja, Mutoni ya Siyara. Turi mu cyo bita ngo ni spring, tugiye mu bukonje burarangiye, winter ivuyemo, ubu turi mu kazuba kameze neza. Akazuba ntikaraza neza, ariko ubu ngubu turi ku bushyuhe bwa. Ariko mwe muri mu bukonje, ngo mujya mu makave, ngo mujya mu myobo rwose, mukamera nk'amafuku. Ahubwo baricagiye. Sibyo, wewe urifubika hahandi ni ikigori, urabona ikigori? Urabona uburyo kiba kimeze muri biriya Ndabona biryo? ikigori. Niko rero natwe twifubika, turikwiza kuva hasi kugera ku maboko. Ariko ngo iyo mugiye kujya muri ibyo bihe ngo barabibabwira. Barabitubwira. Ahubwo Hari n'abiteza inshinge zo kuba iyo mbeho itabagiraho ikibazo. Bakiteza Abandi inshinge. ikaze wabo. Abanyafurika ko turakomereza shenge, ntabwo twakwirirwa tujya kuziteza. Urumva. Ahubwo hari andi makuru mperutse kumva kuri radiyo, ngo mu minsi iri imbere ngo bari kubwira ngo abantu bari za California, sinzi n'ahandi, ngo amazi ngo ashobora kuzaba amazi ngo ashobora Kuzabatera. kuzabatera bitewe n'iki? Ngo n'umutingito, ngo hazaba umutingito ukomeye cyane za California, sinzi bavuze state nk'ebyiri. Ngo wazaba umutingito rwose. Ubona ba California Ngo abantu Satani yayihagurukiye. Ngo batangire Ejo bundi bitegure. Batangire bagurumane umuriro babanje kumva impanda. Mwajya mubwira rero ngo muri Amerika ni mu ijuru, ntaho badahana, nabo barapfa. Ko ariwo mu isi, ahubwo ko ariwo mu isi ikomeye ahantu Akubwiye ngo hose hasa neza. Gusa njye hari n'abavandimwe bambwira ati: "Yaka rwose mushaka uzigumira aho ngaho." Mwebwe muravuga ngo muri Amerika, mukagira ngo twaje kuyora amadolari. Hano ni ugukora n'akabuno kakakamwe umuriro. Si bagutamo ipeso se? Oya, gusa barahembwa. Nyine aramutse agezeyo rero, yaka urabona yasura akahe kazi ukorera? Urabona wasura akahe kazi? Ubwo nakubura. Yakayagacyura. Wowe ureba inyungu, ureba icyo wagiye gushaka, ntabwo ureba ngo none se bakubwiye ngo uzajya wirirwa ukubura umuhanda wenda ku rugero, ko wakwemera izuba rikwica, ariko Bakaguha kubera ko ufite amafaranga. amafaranga. Kubera amafaranga kandi rero hariya Hariya rero akazi kose turagakora, nta kazi na kamwe kabaho tutajya dukora. Ahubwo nkunda ko kagira amafaranga ako abandi batuwe dushobora gusuzuma Mwe muri gusa Afurika. Cyane. Se ko mbona nta n'imbaraga ufite, buriya akazi wakora nakora? Ndagakora. Nakahe? Akazi kose hariya. Hmm? Rega ntabwo Usanga atajya bisaba aryama, akora ka nijoro, ntabwo bisaba agakora ako imbaraga, ku kuko ntabwo manywa. bisaba imbaraga. Ubanayo n'umuryango wawe se? Banawe n'umutware n'abana. Mwarazanye? Twahuriyeyo. Mwahuriyeyo? Twashakaniyeyo. Mwashakaniyeyo, na n'ubu aha ngaha mwarazanye? Yizaniye abana, asiga umutware wenyine. Umutware Yakoze waramusize. yakoze. Icyo umutazanye se? Azaza nawe vuba. Azaza vuba. Kandi naza uzaza kumusuhuza. Si kubera iki mutazanye? Yakanda uzaza kumuramutsa usura, ariko ubu aba umwana mwiza rwose. Ugomba kuza kumusuhuza. Yego. Rwose. Kabisa naza. Naza rwose muzamuka nimero ze musura nyere no ku madolari. Cyane. Nyere no ku madolari rwose. Cyane. Ese si Kabisa kariya ntigasaba imbaraga. Ngewe rwose abadiaspora ngewe ndabemera cyane. Muri abadiaspora bansupportinga inshuro nyinshi, nibana baramfasha kabisa rigenda kubona. Baranagukunda. Nkabona umuntu ankubise nk'amadolari 100, ubona nakakaye, nkabona umuntu arampamagaye ati: "Yaka, shaka WhatsApp rwose nkuremere." Ahubwo ngiye gushaka WhatsApp vuba. Ngewe na WhatsApp ngira ngiye gutuma nanakina abantu abadiaspora bakanshaka bakambura. Bananyuzaho abandi amafaranga ntibayaguhe. Hano hari n'ibisambo, umwe uragenda bakamukubita nk'amadolari 200, akazi Ngo kaguha akugezeho ibihumbi agahita 20 cyangwa guha 20. N'ubwo ayo 20 aba akugiriye impuhwe. Hari n'uyatamira yose rwose. Yose Ukazabimenya umwaka ushize. Kubera iki? Ubusambo. Hano hari ibisambo. Buriya iyo byageze ku kintu bita amafaranga, mabuja, ntuzajya ushaka no kuremera umuntu. Uzajya ubwira uwo muntu niba wanamubuze: "Nshakira runaka, tubanze tuvugane." Nawe kuvuga ngo yahaye umuntu ngo ngo akugezeho. Iyo byageze ku mafaranga, nubwo yaba ari nyokora yakuriye, abantu barahindutse. Barahindutse. Barahindutse, nta bumuntu bakigira. None se iyo ubona nk'umukobwa abyara umwana, ejo bundi hari uwabyaye umwana aragenda amukubita ku giti, umwana ntiyapfa. Arangije abonye adapfuye amukanda imbuto. Urumva ukuntu abantu bahindutse inyamaswa. Byarabaye. Byarabaye vuba nuko. Umwana we yabyaye atwite amezi 9, aramubyara, aremera amubyara. Aramubyara, arangije amukubita ku giti, umwana ntiyapfa, Inyamaswa. ahita amukanda imbuto. Hari abantu bafite Urumva ko ntabwo inyamaswa, none se inyamaswa zisigaye zirusha abantu urukundo? Ubumuntu. Wari wabona hari ihene yishe umwana wayo? Oya bambi, binamukunze uje ukanamukoraho yakwiye. Kereka wenda ingurube, nabwo imurya ari uko yashonje. Narumva ifite ikibazo. Nangwa n'umuri, ariko uramwishutereye muri wese kandi imagine. Afite umutima, abantu barahari, abantu bose ntabwo Ariko abo bantu ni abagihari. Ahita avuga ati: "Mumume njyewe murere," bakamuguhereza gutya. Abo bantu ni bakeya, nabo babaye inyamaswa. N'abakire b'iki gihe nabo barabirindutse. Abo bantu ni abajyana, abo bantu babagaho kera. Urumva? Kera no kuri ayo macano bisanzwe hari Urabona abantu ko nk'umuntu ashobora kubura n'urubyaro kugira ngo abe mu rugo nta mwana. Ukamubwira ugasanga- Ugatekana irerera umwana, nimuke na karitsiye ntuyemo, azareba gukura ntabwo n'umwe uzamuha Muri iki gihe amakuru. kugira ngo uzabone uwo muntu wemera kurera umwana Umwana atabyaye, ko atabyaye ari atazi iki gake. n'iki ni ibintu nk'ibyo. Ko ari umwe ku ijana. Nanone se kubaho ntawe? Niba nk'abantu bangahe wenda nababwira Njye b'abasitari umva, bagiye aho mbeho bafata nta mwana, social namubwira media, Ariko se bakavuga ngo wenda ni uko mutajya mugenda muri iyi mihanda, ugasanga umwana w'imyaka 10. 11, 12, ariko umuhanda ari imbuga. Ariko mbere nk'umuntu wabaga ufite umutima wa kimuntu yarazaga akavuga ati: "Ngwino mujyane iwanjye murerane n'abana." Ariko ubu ngubu kubona abo bantu bagifite uwo mutima ni 1%. None sinakujyana iwanjye nanjye ubwanjye ni nishoboye? Aba ari ibibazo bikomeye. Wenda uwo mutima ngiye nshobora kuba ngufite, Ariko nta ariko nta bushobozi. Hari ugasanga ba bandi bafite ubwo bushobozi, ugasanga uwo mutima ntawe. Buriya no gutanga ni umutima. Hari umuntu uba ufite ibya mirenge, Uzi n'ikindi afite ibya cyabaye? mirenge, ariko akaba nta kintu na kimwe yagufasha. Uzi ikintu cyabaye hagati aho ngaho gituma n'abantu badakomeza gufasha abandi? Habaye akantu n'Imana kita k'ubugome. Hari igihe wa undi ufasha agukorera ubugome, ugahita uzinuka gufasha, ugahita wumva ni ukuri nta n'undi muntu uzongera kwiza. Ibyo byo bibaho. Sibyo? Nk'ubu najyanye, njyewe hari umumama wamfashaga ntuba ahantu mu nkambi. Uwo mumama ngiye ko sinatekaga, najyaga kurya, ariko buri mu gitondo nkajya kuvoma amajerekani abiri y'amazi, nkajya kumuvomera uwo mumama, nkajya kurya buri mu gitondo. Mbese n'igikoma mu gitondo nasangiraga n'abana. Noneho haza umuntu ubabaye, njya kumujyanayo, namuriye umuntu umunsi afite ikibazo iki n'iki, turasangira. Bwa kabiri mujyanayo, arangije arabacunga, abayinjiye mu cyumba, abayibye telefone. Iyo telefone sinjye bayishyizeho. Hari n'ukuntu ucumbikira umuntu, kwa kuntu umuntu aba ari gutambuka ku muhanda yabuze aho arara, ukamucumbikira, nijoro agapakira ibintu byose akigendera. Abantu nk'abo rero bo barahari, ariko ko ntabwo uba umufashije uvuga ati hari icyo umushakaho, wenda azakigusubiza cyangwa se wenda nawe azagufasha. Wowe utegereje iki? Umugisha w'Imana. Niba ufashije umuntu, ntabwo wategereze mu bihembo bye. Wowe kora neza wigendere, gira neza wigendere. Ariko nyine abantu nyine nibo bakomeza gutuma abandi badakomeza gufasha abandi, kubera ko Nawe uhuye n'umuntu yirukanka ari muri gahunda kandi ziwe, we uhora umufasha, Iyo ntabwo yari akugera impande, ukabona n'umwuka gutambuka, ukabona wanze. Wahora ufasha nk'aba bantu wenda nk'ubu. Ushobora kubibona gutyo, wahura n'undi ubabaye nyabyo ukaba utamufasha bitewe wenda n'uwo nguwo. Ariko gusa ngewe icyo nabwira abantu, niba ufite umutima wo gufasha, wowe mufashe, gira neza wikomereze, ibindi bihembo Imana ntizakwihemba uko biba bimeze. Yaka. Ya. Kuri ibyo bintu twabiganiraho bugacya bukira, kuko ni byinshi hanze aha biraneza. Nagira ngo tukwibarize, njye nanatunguwe no kumva ko ufite umugore no gutwita n'iki byose. Buriya bibaye surprise pe. Uri mu bagenge rwose. Najyaga mbona ko ibyo bintu izo sugu nta n'izikubamo, ariko buriya ni ukuri pe. Nkubwiye ngo nanarigeze no kunabyumva, ntabyo nari nzi ko Oya, ufite n'abantu umugore. benshi. Ntabwo Ntabwo nari nzi ko babyumva, bazi ngo ni ibyashize. Ibintu by'abagore rwose najyaga mbona bitajya bikubamo. Buriya ntabwo nari nzi ko byakunda kugira agakundo k'abagore. Oya, ngewe Buriya kajya kaza. Ngewe ikintu cyerekeranye no gukunda wapi, byanshizemo. Kuri imyaka yanjye yo gukunda, rwa rukundo rwo kuvuga ngo "I love you", byanshizemo. Ngewe umugore tubana yaranabyaye, afite umwana iwabo. Ni ukuvuga twahuye twese dukeneye kubaka, kuko ngewe urabona ndakuze, nta mugore nari mfite, nta n'umwana nari mfite. Nanjye nkeneye kubaka umuryango, kandi n'uwo nguwo nawe nubwo yabyaye nta mugabo afite. Urumva twahuye twese dukeneranye. Ariko ngewe bya bintu byo gukundana ngo by'aba girlfriend, izo sentiments ntabwo ziri. None nta n'igihe mugeze mumara mukundana? Oya. Mwarahuye pamu? Twarahuye, nta n'icyumweru cyaciye. N'umunyagikondo? Oya, ni umunyamuhanga, ni uw'imuhanga. Wageze biteye kwa kamere? Ntabwo nagezeyo. Uratambagira pe. Ntabwo Ibyageze. nagezeyo. Yari We yambonaga kuri izi mbuga nkoranyambaga, kuri showbiz, aza kundeba ubwa mbere, aragaruka ubwa kabiri, ubwa gatatu asubira iwabo agiye kuzana imizigo. Ako ko ndakemeye, mwabaye abasirikare, izina ry'ibara mwakoze nk'abasivili. Twagize vuba, nta bintu byinshi Ntabwo ko agoranye twese pe. twahuye dukeneranye. Ngo pe, ntabwo yigeze akugora. Ntabwo yangoye. Ngo Iwabo atangire no hasi. akuryeho, akubwira ati Iwabo ndashaka inkwano, Uwo wagezeyo. banza uze wigaragaze mu rugo. Eh. Sha, ntabwo yakugoye. Ibyo nta byabayeho. Ni kugeza n'ubu murasubira iwabo? Ababyeyi be turavugana. Ariko ntimurabonana? Ntabwo turabonana amaso ku maso, ariko gusa ababyeyi be turavugana. Ibindi mwaza. Rimwe na rimwe naba nabonye n'agafanta nkabuhereza. Ukuri n'umukwe mwiza, ni ukuri yako ntabwo asanzwe. None se Yaka, umunsi yazaga bwa mbere, ariko ngo njye icyo kibazo nyakunda kukibaza abantu bose benshi bashyingiwe cyangwa se babashatse, sibyo? Hari ibintu bigutonda, aho kubaho wari umenyereye kubaho uri wenyine, uza ugasanga buri ntibushashe ukiryamye, ukaza ugasanga ntibitetse, wenda ukikubita muri botike ukizanira agacapati cyangwa se akarindazi, ugakubitaho n'utwa dushyimbo tumwe tw'igikondo se utuzi two mu gakombe, ubundi ahasigaye ubuzima bukaba burakomeje, ugahita ugenda ukigera he mu ngange ukiryamira. None ngambwira, ndashaka kukwibariza ibintu ibi, sinkubaza byinshi, bitatu byonyine. Umunsi wo kumva ko ugiye kuba nyine kubana n'undi muntu, ibintu bishobora kuba byaragutunze, hari ukuvuga ati ngiye kuba muri situation, uburyo umuntu aryamagamo, wiyambariye uko wigendeye gutyo, wenda abantu b'abatafu ntabwo biba bigora kugenda. Oya, ni ukuvuga ngo ukihirimira, wanarukerereje ukiryamira Oya, n'isogisi tutagiye n'iki byose. Kure, njye nararanaga amapantaro abiri, amakoboyi abiri, ariko ubu Oya, nsigaye ndara nambaye ubusa nk'abandi None se bagabo. ntabwo wabanje ubashe gusinzira? Ni Umunsi ukuvuga wa ngo mbere, njye mbarubwira ibintu byagutonze umunsi wa mbere. Umunsi wa Umunsi mbere yahararaga njyewe. akahaguma, ukavuga uti nafashe bwa buzima, ariko hari ubuzima bwawe bugiye kugutonda, ugiye kubamo kandi utamenyereye. Oya, Ibintu ni byagutonze ukuvuga ngo bitatu. Ntabwo byanonze cyane, nagiye menyera gake gake. Gusa ubu ngubu ibintu byo kujyana nawe muri dushe byarananiye, ni ugukwanjye na nawe akogukwe. No, ubu ngubu. Yarabigusabye? None se yakubutiye? Yigeze abigusaba tujyane ko? Uyu mwanya ntawe nabona, nta soni ngira, ariko gusa Kandi rwose waba abishaka. byarananiye. Bose ababishaka. Uburenganzira bw'umuntu. Madamu wawe abishaka? Eh? Madamu wawe abishaka? Burya ntabwo arabimbwiraho, ariko hari abajya babimbwira ngo ugomba kuba romantique, ukajyana n'umugore muri dushe, ngo akagusiga amavuta, ngo nawe ukamusiga amavuta. Umwanya nawe nabona ibyo bintu ntabwo ari ibyanjye. Nababwiye ko nta gihe nigeze ngira cyo gukunda nawe ku buryo Ariko nawe ntabwo ajya abiririra? Oya, ntabwo ari ngombwa. Ese ujya Kabisa. umwita gute, umuhamagara gute? Iya, akazina ko mu rugo. Akazina ko mu rugo, amuhamagara izina rye risanzwe. Utabeshya, ngo runaka? Dusabe, bimeze bite? Nzanira amazi hano. Utabeshya, akakwitaba ati Bya bindi byashira ishusho, ibyo bintu rwose ntabwo bimbamo We rwose. Se waratinyuka? Hmm? Waratinyuka kuguhamagara mu izina ryawe? Njyewe? Eh, Oya. Umugore wawe ntabwo aratinyuka we. Ntabwo yabitinyuka. Kandi wowe ukarimuhamagara. Wampamagara ngo chéri, ariko ngiye kuvuga ngo chéri Birakuva. Biramvuye. Sha, biragoye. Nta wundi Baravuga ngo mukobwa se chéri. wigeze ukundana nawe, Yaka? Hmm? Nta wundi mukobwa wigeze ukundana nawe? Nigeze gukundana ariko igihe gitoya, ariko ubundi njye naguraga ku biro bisanzwe, naguraga kuri za ndangamirwa bisanzwe ku biro. Dore ko Nta mwanya nigeze itonde ngira wo zirahaba. gukunda. Ariko Nta mwanya nigeze ngira wo gukunda, nakubwira naguraga harya ku Yaka, biro. Karitsiye z'Igikondo, Divine mba ndi kubimubwira ntabwo ajya abyumva. Karitsiye z'Igikondo wanyura hariya ku muhanda akagira ngo Gikondo, Gikondo Ni ukuvuga ntizira n'ahantu indangamirwa hamukura. zirahari nyinshi. Zirahari. Nta nubwo ari n'Igikondo gusa, Oya, ariko na za Gikondo ni korodori special. i Remera, urumva indaya zirahari Ariko nyinshi izirenze hatandukanye ni ziriya mu mujyi wa z'Igikondo. Kigali. Hmm? Ziriya z'Igikondo Wari wagera zirenze korodori? Oya, korodori na hariya uri hamwe wahoze umbwira aho Igikondo sindahagera. Ni Na ukuvuga hari aho bita Sodoma, indaya Sodoma? zirahari, za Gashyikiri hose indaya zirahari, indaya naho zitari. Witwaza angahe se ubwo iyo ugiye Korodori. kujyayo? Hmm? Iyo ugiye kujyayo byibuze at least nka minimum? Ziratandukanye. Haba harimo izirimo VIP? Ziba zihari. Ku buryo Hari waza hejuru ya n'abamama 5? beza. Ku buryo waza hejuru ya 5? Cyane rwose, barahari basobanutse Hmm. cyane. Ni ukuvuga Abantu hariya, baba baramenyereye ngo impamvu 500, haba indaya hariya uvuga ngo 500, 500. Ayo ni amagambo y'abantu. Ni ugusebanya. Ni ugusebanya, ni ukubatesha agaciro. Ahubwo hariya hari n'indaya zikora amafaranga menshi utanamenya ko ari indaya. Kuko hari impamvu hari abantu bafite amafaranga. Urabona bano bashoferi baturuka za Mombasa, baturuka za Tanzania, baturuka za Kenya, bose baparika hari amajeri. Niyo mpamvu rero usanga hari Haregeranye. movement. Hari movement y'abashoferi baturutse impande Ubwo n'impande. Se urumva umusivili, urumva bamusha abandi bantu basanzwe, urumva bataba batumye bihenda cyane? Urumva hariya hari abashoferi, niyo mpamvu. Kuko urumva bariya bafite amafaranga, ubu se Ahubwo umushoferi na wari Yaka kuvuga urumva indaya yakwishyurwa. Indaya zahariye zifite amafaranga. Bizimba. Indaya iraza, urumva, indaya iraza ivuye iwabo i Rubavu, ikaza hariya nk'umusirikare ugiye mu mission. Iki indaya? Akazana igikapu n'imyenda ye, akaza agafata lodge hariya, avuye i Rubavu, avuye i Musanze, aturutse mu ntara zitandukanye. Nari nzi ngo nizituyemo hariya déjà, nta bandi bo hanze bazi. Hariya baza nk'abari mu mission, kuza umusirikare avana agiye Darifuru. Yarahamagawe. Hariya rero bahaza bari mu kazi. None hari indaya ikora hariya ukwezi kumwe, agahita agura inka akayohereza iwabo. Gusa amafaranga bakorera hariya za wowe VIP we. Ntabwo za VIP, uzi imitungo bafite? Bariya bakora bohereza iwabo, kandi noneho iwabo niyo yagiye mu ntara, ntabwo baba bazi yuko akora akazi k'uburaya hano. Hari igihe baba bazi ko afite akazi Umwana wacu Kigali, ari i Kigali. Umwana wacu aba i Kigali, akora i Kigali, kandi nta kandi kazi akora, ari uburaya akora. Bariya baracuruza, ahubwo ngewe bagakwiye kujya banasoma. Atamuga ariko ntugeze Njyewe igihe nabamaze kubyumva ngo basigaye bakora muri koperative. Nakubwiye bane. Nibyo. Bariya bagakwiye kujya babasoresha. Iyi, bari baravuze ngo bagomba kujya bibumbira Bakorera muri amafaranga koperative. menshi. Sinzi rero niba byara, ariko bisigaye biba bimeze. Bakorera amafaranga Ku buryo wowe menshi. niba utari muri koperative ukaza, ndakeka ko bashobora kugutanga bakaguha None se na akora kw'abazunguzayi. Impamvu wakwara uko wenda leta bavuze ati hari utuzu tuhaba, urabona nka hariya koridoro haba hari akazu bajya gufataho perezidansi z'ubuntu. Hariya Sodoma Ho ntabwo mpari. Naho hari akazu, Hose hari nawe. umuntu uba aho ngaho ushinzwe kubaha perezidansi z'ubuntu. Hariya za Sodoma. Hariya Sodoma, urumva bakajyayo bajya gufata perezidansi z'ubuntu. Sinzi impamvu badasora niba abantu bahabwa Kandi perezidansi perezidansi z'ubuntu. ziba zaguzwe. Bagiye babasurisha ko Kandi bakora bazibagurishije amafaranga nanone menshi. Bazibagurishije hakandura benshi. Njye narabacitse, nsigaye mfite umugore. Ntugikata rero. Banyibagirwe mana, banyibagirwe. Aba ariyo saba. Ayo bariye nayo, ayo bariye nayo. Leta rwose yavuze ati bajye babaha udukingirizo tw'ubuntu, kuko batabaye turiya dukingirizo tw'ubuntu barwara bagashira, bakwanduzanya. Ariko kubera ko niyo mpamvu ngewe n'indaya ndazireba, usanga indaya ikarito ya Prudence iri ku musego, ariko aba bakobwa bitwa ngo baba mu bipangu, bano baba iwabo, abenshi bakorera ahubwo nibo banafite sida nyinshi. Kubera Urumva bo baba biyizeye ko ari bazima. Oya, no, oya, ni ikintu cyo kugira isoni. Ariko indaya Wese usanga ugaragara kuri kariya Prudence kazu. ziri ku musego. Ngareba nawe umwana wo mu gipangu umusanze kuri kariya kazu, si watangara? Kandi Nyabugogo karahari, muri gare rwagati si karimo? Ntabwo twabura turiya tuzu ahantu hose haba indaya. Muri gare, ndumva Ahantu hariho hazwi n'akabonye. ko haba indaya, turiya tuzu turudoha. Yego, hariya hafi n'iza Kinyinya wumva hafi na bisi. Urumva nari rwose birasigaye ko ntabwo bisaba, kubera ko umukobwa ariwe ugomba kuyigura. Kugura Prudence. Ariko oya, urumva kuba bagenda bashyiraho ubwo buzu, uburyo bwo kuvuga ngo ntabwo ntitwabwiriza abantu turababwira, ariko siko umuco Barabibabwira. Gucika, kureka gusambana, urumva gucika biragoye. Ariko bitabyara bigoye. Ariko kubarinda indwara bashyiraho ibyo byose bishobora gutuma Uretse no batarwara. Uretse n'indaya, no mu buzima busanzwe n'abantu batari indaya n'abantu baba mu ngo barakubwira ati: "Rubyiruko, rubyiruko, niba kwifata bikunaniye koresha agakingirizo, niba kwifata byanze koresha agakingirizo." Ibyo bintu bahora babikangurira abantu, ariko indaya zo, kubera ko hari Kuzica indaya ngo have kubikora ziba ziri gucuruza business, urumva baba bari gucuruza, niyo mpamvu babaye iyo support yo kuvuga ati: "Mucuruza, ariko ngize Prudence z'ubu." Ntimukazibure, stock ihora yuzuye. Turabashimiye ni ukuri, muri rusange tuba dushimiye igihugu kuba kiba cyatekerejeho abantu, kuko batabikoze ntekereza ko abantu bose bakwandura banapfa. Arega biriya bintu bitunze n'abantu. Njyewe hari umumama nzi akora akazi k'uburaya, aba mu kazu, nta hantu ashyira matera gusa. Hari n'igihe najyagayo no kurambura amaguru bikanga. Ukayahina se? Eh. Wowe nawe mukihina? Tukihina kubera ukuntu ari gatoya. Ariko afite ahandi akodesha. Urumva ako kazu niko akoreramo business. Ni ukuvuga ako kazu akishyura bibiri bya buri munsi. None afite ahandi akodesha, afite abana babiri, abana bariga kandi bakarya bakambara kuri business y'uburaya gusa. Ako kazu. Uzi abantu Akakishyura bibiri agahita yigendera, ntabyo kuvuga ngo Akishyura ni bibiri, arara aho ngaho, ajya kureba abana, ni hafi y'abana, kongera akagaruka, abana bari hafi aho ngaho. Ku buryo abana ntibamenya gahunda ze. Ntibamenya gahunda ze. Ku buryo byaba bituma ahereza abana imico mibi. Bakorera quelque part, akajya gusura abana. Ahubwo ni VIP. Ukuvuga Urumva atari umu VIP? Urumva yanze kwica abana be, arabarinze, kandi kuko abana nibwo buzima bwe. Yanga kwicira abana, akica ubuzima bwe ariko atabugeretse abana. Ariko arera abana. Kuko buriya nabwo umubajije ngo ubu buzima ubayemo wumva ubwifuriza abana bawe, nkeka ko atabyemera. Buriya Nta mubyeyi buriya watinyuka. Hari n'abakora Ni biriya. imfura pe. Hari n'abakora biriya ari amaburakindi, nta Nta bundi bundi, nta kundi kuntu yabaho. Ese buriya umubwiye Ariko ngo njye vamo nakubwiye nguhe igishoro, yavamo? Biriya bitunze abantu benshi. Oya, umubwira uti vamo nguhe igishoro ukore, buriya hari uwabyemera? Umuntu rero nkubwire, umuntu wamenyereye gukora amafaranga, gukora ku mafaranga y'uburaya Ya buri munsi. Ya buri munsi, kugira ngo uzamuhe n'akazi ko kumuhemba ku kwezi, ntabwo yapfa kugashobora. Ntabwo yemera. Reka da. Umuntu wamenyereye gukora buriya bariya bameze nk'abamotari, kwa kundi abyuka mu gitondo ari bukore ku mafaranga, amenyereye gukora ku dufaranga twa buri munsi. Uriya rero kugira ngo uzamuhe akazi kamuhemba ku kwezi, ntabwo yagashobora. Reba nkanjye hano, tuno dufaranga mbona muri iyi showbiz twa buri munsi tuza ari dukeya, ariko tuboneka buri munsi. Kumbwira rero ngo uransinyisha kontara y'ukwezi, ntabwo nakwemera. Kubera iki? Kwakumenyera gukora ku dufaranga. Indaya rero buriya uzakubwira ngo indaya ngo yava mu buraya ngo ikubaka urugo. Sha, ni bake. Biba bigoye. Ni bake rwose Urumva babishobora. ntabwo ari ubukene, n'indwara nayo iba yamaze kuza muri bo. Cyarabaye icyorezo. Urumva bakora kuri, ariko ngewe nzi yuko hari abantu batunze imiryango, umuntu akaba akora uburaya agatunga umuryango we. Wari umukire. Barahari. Njye nzi n'abakora uburaya hano, ugasanga mu mezi nk'abiri agahita ahamagara iwabo ngo mungurire ikimasa cy'ibihumbi nka 300. Nyuma ntabwo wabyemera. Njye ndabaza rega, nanjye nibo niberagamo, nuko nagize amahirwe ngashaka. Mwako yakaba arikingiraga ku buryo ubisiri kuri muzima. Eh? Ubisiri nyine urabyizeye neza kuri muzima, warikingiraga. Njyewe ndi muzima rwose, ndi muzima kabisa. Sawa, kuko ugiye urukerereza Muzima. ukaba urwaye. Naripimishije n'umugore rwose. Ejo bundi twagiyeyo, bagiye kumupima ngo barebe ko atwite koko. Umugore bamupima na virusi? Byose kabisa. Nawe baragupima, bose baguhamagara? Twajyanyeyo, bumva. Ariko ntabwo muramenya uwo azabyara? Ni umukobwa reka. Babanje kubimubwira? Cyane rwose. Kandi ni nawe ushaka. Ni nawe ashaka. Nawe nyine ni umukobwa wo kujya afasha nyina uturimo two mu rugo, naho ubundi rero ikintu Mama we nawe akunda ibya showbiz? Oya, ntabwo Ntabwo abikunda? mbikunda. Oya, ababishaka, ariko njyewe ntabwo mbishaka ko ajya muri ibi bya showbiz. Ntabwo nshaka kujya muzengurukana ku ducano. Nshobora kumujyanayo rimwe wenda, Rimwe na kabiri, rimwe na rimwe, ariko apana ngo abigire business nkanjye wabigize business. Nta nubwo ari Ariko buriya nko kuza Ducana twose. kubasura ntarebe? Oya, ntacyo bitwaye, kuza kudusura ntacyo bitwaye. Ku buryo yahita akajyamo uwo muntu yabasuye? Ntacyo bitwaye rwose, ibyo ntaribi kabisa, ariko bitaba buri munsi nk'uko njye mbikora buri munsi. Urumva nta nubwo yaba Ntabwo akishobora. yabivamo. Agiye kuba umubyeyi, agiye kwita ku mwana rero. Wumva nawe wadusuye, ukadusura, tukicara hariya tukaganira, ntacyo byaba bitwaye. Oh. Ariko ushobora kuba umugore utagoranye pe, uraye n'umwana mwiza uko byaba biri, nubwo ntawe nzi, ariko Oya, urumva ntabwo story yayo agoye. sha ntabwo agoranye. Ntabwo agoye kabisa, arananyanganira rimwe na rimwe ko yamanyanga. Ariko ntukimukerereza ngo Twa tunyanga ntabwo twanjye hari igihe ukimukerereza samutaye mu bimbaho. Ukarukerereza Arara bugacya. nko hanze ngasanga yarakaye, ariko gusa Umva rero ndamukaruma nkubwire, akihangana. Buriya uri mudamu utwite, turakara, barakara vuba gato gashoboka, ubu turakara. Rero muri iyi kibazo gerageza witware neza, n'ubundi ndabona umeze neza, ugabanya akayoga, utahe kare. Biramushimisha. Umuhe ku tubuto, umuhe ku Basi iriya situation namara kuyisohoka Namara muzongere kujya muyikerereze. Ariko nabyo ntabwo Ntabwo ibyo gukereza ntabwo ngo wamubwira ngo ngo babaye nabireke burundu, ariko uragabanya kubera ko baragukeneye. Oya, Nta n'ikintu. Hari igihe No kwicara ukamuganiriza, ukamubwira uti: "Humura rwose, Imana ijya kuduha umwana," ukakabona ko nyine nawe ubyishimiye, mubiganira, mukaganira no ku kiganiro cy'uwo mwana, uko muzamurera, amazina. Amazina yo kwita umwana. Amazina ntabwo ndayafatisha neza, ndacyari kuyashakisha. Rero Bazakwita iyi iryawe. situation Izina ryawe n'undi rindi Zamwitira ry'ikinyarwanda. Akamwana se? Oya, izina ryawe ry'ababyeyi. Akamwana ni sawa. Izina ryawe Nitwa ry'ababyeyi. Pacifique. Irindi ry'ikinyarwanda? Irindi Kinyarwanda banyita Gasore, Gasore Pacifique. Urumva Ntabwo aho ngaho. bamwita Gasore, ntabwo byavamo. Kugerageza turabona uburyo nitwaraga mbere, n'abantu twagendanaga tukirarira mu tubari, ugasanga umuntu atashye mu gitondo. Ubu ngubu rwose ndi kugenda mpindura rwose imibereho. Shaka. Byiza pe. Kandi nanjye nubwo kuba ndi kumwe nawe byaramfashije. Byaragufashije. Kondera ku gihe, ngakarabira ku gihe, urumva. Gusa neza, by the way. Asa neza cyane. Usanga agapantaro karahanaguye n'agashati ugasanga yakarushe, ariko mbere byarangoraga cyane. Ukabyambarira. Byambaraho cyangwa kujya gushaka Kwambara umuntu amapantaro abiri kujya wowe. gushaka umuntu uri bugufurire ngo umuhe 1000, rimwe na rimwe ukamubona ukamubura, ukajya kuri kamera usa nabi, ariko ubu ngubu uko biri ibintu biri kugenda bihinduka. Urayaga. Niyo mpamvu nanjye rero ndi gushimira Imana cyane yampaye umufasha uri kumfasha mu buzima. Bwose. Oya, nawe ugomba kumufasha uko agufasha, nawe umufasha kugira ngo iyi situation yo gutwita iba ari situation mbi. Tuba dufite agashiya, tuba dufite utuntu twinshi, akantu gato ujya gahita kagukomeza. Nzakora uko nshoboye tubane mu mahoro. Murakoze cyane. Sawa, Yakamwana. Asante sana. So rero twishimiye kubana natwe uyu munsi, ibintu byiza by'ingenzi ubona ko birareba. Rero nkaba ndi kumwe n'umushuti wanjye hano mwamubonye kuri D&D. Ibiganiro ni akagaruka kandi barakuzi cyane wowe ko Nta kibazo kabisa n'agaciro nsaba, apfa kuba hari akaboga. Akaboga niko ka mbere. Akaboga niko ka mbere. Nibyo, igishyimbo cyangwa? Igishyimbo nacyo ndagitamira, nicyo cyangujije se. Si uko. Nawe dushiremo agasosi. Agasana byiza abitunganya. Shanira agabura rwose. Ni bombo. Turyoherwe. Biranaryoshye. Tuba twabisengeye kare. Mwibare kufumba, siko bavuga abagande? Abagande siko bavuga mu Gifaransa, bajya guteka bavuga gutyo ko tubeshya pe, harya neza. Ni kupiga. Manger en français, ndumva binaniye. Guteka neza. Manger ni ukurya. Préparer. Préparer ni ugutegura. Gutegura. Guteka se ni iki? Le cook. Oya pe, mwidushuka ibyo bintu rwose, muri kutuvangira indimi kandi twe dushaka kuvuga Ope. zose. Batubwiye wowe. Obe français. Ope ko ari wowe Guteka. wize mu Gifaransa. Iyo mfite kamera ntabwo mba ndi gutekereza ibindi bintu. Urumva wabyibagiwe se? Muringana. Ariko araryoshye. Iri ngaro urarizi? Urakoze guteka. Eh. Bosali bien na biloko oyo, bosali malamu na biloko oyo. Wow, uzi ko urizi? Noneho umuceri bakawita loso. Loso. Agafiriti? Agafiriti ko ntabwo ntibukibuka neza. Akanyama? Akanyama baravuga ngo misuni. Aho tuzurya misuni. Misuni, madeso, ibishyimbo. Madeso ni ibishyimbo. Madeso. Madeso. Kigoye. Ibishyimbo. Iringara ko rigoye. Uzi ko abana tugiye kubakura muri Kongo, niyo nta ringara bazi, turabakurayo. Usuye rimenya hariya se rirahagera. Ni no muri Kongo. Misuni nabaye n'umusirikare. Za Bukavu si Bukavu? Ba muri FARDC. Iriya ruguru za Masisi. Bo bari hejuru, bari hejuru z'amasisi. Ariko za Goma barahazi, Bukavu barahazi. Hari byanashoboka. Muri Bukavu naraba. Nawe yarahaba, ndabivuga nk'aho twahabaye. Ariko shaka nawe yarahaba. Iringara ntabwo wamugurisha, urumva ararizi. Loso, madeso, misuni. Kurya bakavuga? Kolia. Kula. Tuzolia, tuzolia. Zoria. Tuzolia. Ariko iringara umenya ryumvwa n'abantu bo muri Kongo bonyine. Abantu bo hanze nyine kuko ari ururimi rukoreshwa n'abantu bo muri Kongo bonyine. Ni urwabo nyine. Ni urwabo. Ntekereza ko rutagutse ngo n'abandi bashe kurwumva, nakora Igiswahili ko N'abantu benshi. Cyumvwa n'abantu benshi. N'abantu benshi bani iwacu, urabona nka za Masisi. Njye navutse hano Masisi muri Kongo se, ariko navutse tuvuga Ikinyarwanda gisanzwe.